Agafilime kacu k'uyu munsi tugatangiranye n'umugabo ndetse n'umugore. Umugabo yari arimo kubwira umugore we ati: "Nta hantu ndi bujyane nawe." Umugore ati: "None se urajyana nande?" Akimubaza icyo kibazo hari uwaje apfuka uno mugabo mu maso, amuhereza n'akabiswi ko ku itama, arangije aramubaza ati: "None se chérie, uno mukecuru muri kumwe ni uwa hehe? Ese ni nyogokuru wawe?" Undi aramubwira ati: "Eee!" Umugore yarumiwe neza, arangije aramubwira ati: "Akira ibyo ngibyo wibyitaho, akira itike y'indege ndetse n'ikarita iyo turi buze gukoresha iriho amafaranga yose, genda ube uhagaze hariya nta kibazo ndaje twinjire mu ndege." Akiri aha ngaha yarongeye aganira n'umugore we, uyu ni we mugore we bwite, uriya ahereje itike y'indege ndetse n'ikarita ni ihabara rye, ntago ari umugore we. Arangije umugore yarabirebye n'amarira azenga mu maso, arangije ako kanya umugabo yahise yaka ahubwo umugore we itike y'indege, arangije arayica. Amajije guca itike y'indege y'umugore we, arangije aramubwira ati: "We kujya i Paris ntabwo ukigiyeyo cyangwa se ntabwo tukijyanye, nabonye undi muntu turi bujyane, ahubwo itike yawe niyo mpamvu nyiciye kugira ngo wowe usubire mu rugo." Ako kanya umugabo we akimara kugenda, haje umwe muri ba bantu batwara indege, arangije ahita abwira abakobwa bari bari kumwe ati: "Mukomeze mugende mu ndege nanjye ndaje mu kanya." Umugore uko arimo kurira, wa mugabo yaraje aramwegera aramubwira ati: "None se bimeze gute mada, ko mbona urimo kurira ku kibuga cy'indege aho kugira ngo wishimire urugendo ugiye gufata?" Undi aramubwira ati: "Oya, erega nta hantu ndi bujye, dore n'itike yanjye, umugabo wanjye amajije kuyangiza kugira ngo tutajyana kubera ko agiye kwijyanira n'ihabara rye." Umukapiteni yarebye imbere arangije aravuga ati: "None se ni bariya?" Undi ati: "Yego." Ati: "Pole kabisa, ndabona bibabaje cyane, ati ariko mpereza ikiganza cyawe, ndabizi ntabwo uri busigare, ngwino nkujyane." Umugore yahise agiramo n'ikikanga aravuga ati: "Uno muntu umpereza akaboko ngo tujyane atananzi, koko ibi ni ibiki?" Ariko nta kuzuyaza yahise amuhereza ikiganza, amajije kumuhereza ikiganza kapiteni akagenda areba umugore akamubwira ati: "Ubu ngubu nta hantu wari ugiye kujya neza neza, inzozi zawe zo kujya i Paris zari zihise zirangirira hano." Umugore avuga ati: "Yego rwose." Kapiteni yaramuzanye amwicaza hano muri VIP ndetse hahandi hicara abanyacyubahiro. Ako kanya iyo amajije kwiyicarira, umugabo we yahise aza yinjira mu ndege nawe. Amaze kwinjira mu ndege kubera ko yari yabonye kapiteni ari kumwinjizamo, yaje amukurikiye ngo arebe ibyo ari byo. Arangije aramubaza ati: "None se we wicaye hano umara iki, waje gukora iki hano?" Ati: "Ubu ngubu urifashe ufata udufaranga twose twari dufite kuri konte utwishyura itike y'indege ngo uze wicare muri VIP." Ati: "Ngwino hano vuba, hita usohoka niko mvuze." Undi ataramujyana kure, kapiteni yahise yinjira aramubwira ati: "Bite wa mugabo we, uri mu biki ko mbona umeze nk'aho urimo kubangamira uwo mugore?" Ati: "Bibaye byiza wasohoka." Ati: "Sinzi icyo urimo gukoramo hano." Ako kanya umugabo yagize ngo ni umugore bavuze ngo nasohoke, arangije aravuga ati: "Yego kapiteni, rwose nasohoke, sinzi n'ikintu arimo gukoramo hano." Arangije ati: "Wabyumvishe ko kapiteni avuze ngo sohoka muri iyi ndege?" Undi aramubwira aramureba, arangije kapiteni areba mu maso y'umugore, arangije ahita abona yuko harimo ikibazo kubera yuko umugore yari yanamusanze hanze itike ye bayiciye, gusa umugore wabonaga ko bimubangamiye cyane no kuba ari kubona uno mugabo we hano byari byamubangamiye cyane rwose. Kapiteni yahise amubwira ati: "Rero sohoka wowe mwihorere, ibyo ngibyo ntabwo bikureba ibyo uko yagezemo hano mu ndege." Umugore yarababaye cyane agira agahinda gateye ubwoba, arangije aravuga ati: "Ariko se Mana, ibi ngibi koko bizarangira gute?" Ako kanya kapiteni yaraje arongera aragaruka aramubwira ati: "None se bimeze gute? Ni ubwo bwa mbere mbonye umuntu winjira hano mu ndege akicara hano muri VIP, noneho akagenda agerekaho no kurira. Byagenze gute? Gerageza wishimire ibihe byiza ufite." Ako kanya kapiteni yatangiye no guhamagaza ba bakobwa bakora mu ndege ati: "Muze mumuhe buri kimwe cyose ashaka, ariko byibuze mbone ko agiye yishimye." Kapiteni yahise amubwira ati: "Rero ndaje, reka nkomeze ngende njye Kuba ndi kumwe n'umuntu turimo gutwarana, mu kanya ndagaruka, ndajya nshishamo nze nkurebe. Arangije batangiye kumwakira, bamuha utuntu tumeze neza, udukeke ndetse n'amawayini, bamwitaho koko kubera ko yari umugenzi wa VIP. Ako kanya kapiteni yaraje amuzanira ni ikintu cyo kwifubika, kubera ko murabizi hari ukuntu ugenda mu ndege ugakenera gusinzira cyangwa se ukumva ufite n'akantu k'akabeho. Ewana, ibyo byose kapiteni ntabwo yashakaga kubona biri kumurangwaho n'isegonda na rimwe. Yatangiye kumuganiriza, akajya amusetsa, aramubwira ati: "Ese buriya wari uzi ukuntu uri mwiza byibuza?" Ati: "Rero ntabwo nshaka kongera kukubona rwose urimo urarira." Kapiteni agiye kongera kugenda, noneho yafashe ikiganza cye, arangije aramusoma. Amajije kumusoma, umugore wahise ubona agize ibyiyumviro, arangije avuza n'induru, aravuga ati: "Ibi bintu ntabwo ari njyewe birimo kubaho." Iyi ni inkuru ya Rozi turimo kumva, inkuru yiwe y'urukundo. Ako kanya yahise abona yuko atagomba kongera guheranwa n'agahinda, ahita akuramo impeta, ayarangije ahita yisiga aka makeup. Barakwereka bageze i Paris. Rero batangiye kuryoherwa n'ubuzima, batangira kuzenguruka babyina hirya no hino, kubera ko bari bahageze mu masaha y'umugoroba, bahisemo guhita basohokana, batangira kubyina gake gake, harimo kugwa n'akavura gakeya. Arangije aramubwira ati: "Ese aka kavura urimo urakumva gute?" Undi aramubwira ati: "Ndakumva neza, nta kibazo." Ati: "Ariko se utaranjyana kure cyane mu by'imvura, wareka nkakubaza?" Ati: "Kubera iki umugabo nkawe mbona ufite urukundo, wita ku bantu, mbese utanga affection yose ihagije, ni ukubera iki udafite umugore cyangwa se ngo ube udafite urugo? Uvuga ngo urataha ujye mu rugo rwawe cyangwa se urava mu kazi ujye mu rugo rwawe, byagenze gute?" Undi aramubwira ati: "Ni inkuru ndende, ariko banza umpe akabizu hanyuma ndabikubwira." Umugore yaramusomye, arangije bakomeza kuryoherwa n'ubuzima, ariko wibuke yuko ikibazo yari amubajije atigeze akimusubiza. Ahangaha rero bahuye na Mitsutsu, atangira kubakorera udukomedi turyoshye turyoheye amaso, baraseka barishima. Barakwereka nyuma y'igihe gitoya baje kugaruka ku kibuga cy'indege, ndetse hano Rozi yari ategereje kapiteni. Ahangaha kapiteni yari amaze gusubizamo imyambaro y'akazi, araza ahobera Rozi gusa, ariko ubona ko ababaye, atishimye. Arangije ahita ahereza ikarita Rozi, arangije aramubwira ati: "Iyi karita nayishyuriyeho amafaranga menshi cyane, hari ahantu nishyuriye muri hoteli, ugende ubeyo igihe kinini gishoboka cyose." Arangije aramubwira ati: "None se kubera iki uhisemo gutandukana nanjye? Birasa nkaho uri kunsezera." Undi aramubwira ati: "Ntabwo ndi kugusezera." Arangije aranamuhobera, aramubwira ati: "Njyewe ntabwo naba umugabo w'inzozi zawe pe, kubera yuko akazi kanjye ni uguhora mu kirere gusa. Rero ntabwo nazashobora cyangwa se ngo mbone umwanya wo kukwitaho ngo nkuhe urukundo, cyane cyane yuko ariyo mpamvu nari nanze no kugusubiza mu ijoro ryatambutse." Ako kanya barakwereka hano hari hahagaze nde? Umugabo we, arangije ari kumwe na rya habara rye. Ako kanya yaramubonye, akimara kumubona nabo bari bagarutse hano i Paris ku kibuga cy'indege kugira ngo basubire iwabo muri Amerika. Arangije ahita amubwira ati: "None se byagenze gute, Rozi? Wa mukapiteni se yagutaye arigendera?" Ati: "Ntabwo nabyumva." Ati: "None se ubwo ngubwo noneho ubuzima burakwerekeza, amafaranga yose warayafashe uyishyura tike y'indege." Ati: "None reba aragusize, agiye gukomeza yitemberanire n'aba ari abana b'abakobwa bahora bagendana beza cyane batameze nkawe ushaje." Ati: "None se urabona wowe yari kugukunda gute na bariya bana rwose?" Ati: "Barebe, we ntabwo yari kugukunda rwose, wari uwo kugendana muri aya masaha cyangwa muri aka gahe gatoya mwamenyanye." Ahangaha Rozi yahise atekereza, aravuga ati: "Ariko uzi ko hari ikintu ntekereje? Yambwiye yuko tutakomeza gukundana kubera yuko ubuzima bwe buhora mu kirere cyangwa se ahora agenda." Ati: "Ariko mu bigaragara mpinduye ibitekerezo, nakomeza nkarwanira urukundo rwanjye." Yahise afata igikapu acyegeka kuri uno mugabo, amaze kukimwambika ahita akuramo akamiriwari, arangije atangira kwireba, atangira no kwisiga neza, aritunganya, yigira neza ku buryo. Ewana batari bumwime icyo agiye gushaka. Ako kanya umugabo nawe yahise yumirwa, aravuga ati: "Rero njye nawe ntabwo tukiri size imwe, cyangwa se ntabwo tukiri ku rwego rumwe, ugende ushake abandi." Urabona rya habara naryo ryari ririmo rirabireba byose. Barakwereka indege yari iparitse hano, mu kanya gatoya igiye guhaguruka. Rozi yahise avuga ati: "Ubu ngubu ndagiye." Barakwereka kapitene akimara kugera mu ndege, yasanze hano hari umukobwa mwiza umutegereje ufite ikimero. Arangije yaratunguwe, aravuga ati: "Ubu ngubu njye nawe n'iteka ryose, ntabwo uzongera kunsiga cyangwa se ngo uvuge ngo nasigaye hirya no hino, ngo wowe uri mu kirere. Ubu naje kugira ngo tujye tugurukana, maze duhore twibereye mu rukundo njye nawe." Kumbi yahise asaba akazi hano muri ino ndege. Barakwereka barishimye, urukundo rwabo rurakura, rurasagamba. Arangije kapitene yarishimye cyane, aravuga ati: "Byibuza ni we mugore w'inzozi zanjye." Nuko agafilme kacu karangiye, turabakunda cyane.